Ngo ejo rero muri 11 babanjemo hari harimo umukinyi umwe nawe yageze ariko ntacyo yari yanga yari yanga eh hanyuma APR yo yuzuye nyine ibisanzwe icyo cyambere cyaje gutangira gitangiye si ikipe itanga yarushye ikipe ya APR sinzi niba twimenya ante yarayishije pe hari umusore mu Nyafurika y'epfo Nyafurika y'epfo twa Skudu warimo gushaka Skudu waca ku rwanda rw'umuso eh yarazunze umuntu bita nzotanga uko ndirwo ruhanda bakoreshaga none kubwa kubumwako yanga namahirwe ya APR ahita navunika ntago nyine yashinye minota 15 buri hanta ahita vunika ahita namukuramo ariko uri umusozi gukina pe uzi gukina bwa muri Tanzania ngo nyine bamwe bamwe bafite impano ariko bitewe n'ano makipe ko ntago bemenye umuntu ucenga cyane ariko adatanga umusaruro niho mvugira tujya abanza mu kipe ya yanga ubwo rero mita ya mbere ikipe ya yanga yashinye umupira apelera wubura biza nuko nabonye babonye igitego cyatsinzwe na Jesus Moroko Kapere Dukapere Moroko eh atsinze igitego cyiza cyane rwose oye twa Benjamin yaramufasha narageye ndee butuntu tumwe na tumwe Benjamin yagiye guproteja rwose aragwa yaraye guproteja muzize ariko muzize amushimba baraka yakubise baragwa abandagara muzize ni igikuta no muzize ntabwo nanze ko nyina ari umuntu muzize ni igikuta arakomeye cyane kandi burango ni umwana eh ni mutoye ku myaka y'ingwara cyane muzize amakinyi kiri muto cyane mu 20 yego nawe rero yasitekereza neza nyuma yuko yabonaga we yifunda atabasha gutsinda igitego asubiza inyuma umupira nyuma gato ya surface hanyuma Jesus Asitete shoti wo bita Pavel nziza ntabenya hano bariciye umupira utagira ikibazo muzamu kuko iri abarongira ngo ngiki gitego oya ni penalty nzotanga bagari igitego cyambere cya equipe ya Yanga ubu turimo turagenda none tusesengura kuri buri action yabaye muri iyi match yego hanyuma ubwo igitego cya equipe ya Yanga kibakira nyoye nice cyambikirangira abantu bibaza ngo ahubwo biraba bingahe kuko Pepe se ntakora kuri baro yari yahubuze yari yahubuze Pepe wabonaga yari yubashye yanga cyane yari yahubashye noneho byaje yubashye bikomeye cyane kubakinyi barimo bantu basiba barafinda bakinaga nabi cyane kandi nyamashe nk'iya kabiri akina nabi n'umusore kubanzamo ariko yabona baro agashaka gucenga ntibikanga nta utange ukabona nyine ikipe ya Pepe se nyine ise nkaho yabaye underdog imbere y'ikipe ya Yanga cy'ambere cy'ikipe ya Yanga Benjamin Obaro yagombaga kwikura ku kirenge cy'umuntu bita Muzizi akayijomba mano ku buryo iri burenge akirinda kujya muri diwere n'umuntu bita Muzizi ariko igitego nticyajyamo hatabaye ikosa birumvikana ko buriya hari uburyo atekerezaga ariko nanone ku rundi ruhande uwo bita Muzizi amurushaga bara mu burusha n'imbaraga sinawe wa mbere sinawe wa nyuma kuko Muzizi buryo uzamucunge matche zikomeye za Yanga buryo babanzamo Clement Muzizi ahanini bashaka kwajya muri duel n'aba defenseur match ya Simba bayitsinda 5 Muzizi Clement ni wabanjemo abantu ni babyibuka yego wakomeza akanyezo hanyuma icyo yakoze n'iki Muzizi afunga baro yitonda ategereza uwo bita Jesus Moroko Dokapeli kuri pauvre marquage ba defenseur ba Pele baje bazubaye bareba baro kugira ngo barebe umuntu uri inyuma yaba Yunusu yaba Picuri hariya ndetse yewe n'umuntu bita Benjamin bavango babwomba gucungana n'umuntu bita Jesus Moroko Dokapeli waruturutse inyuma cyane Ya mita ya kabiri rero yagarutse ikipe ya PFC yahindutse ntaramprosomo yabaye mita ya mbere ya kurangira Pele yagombye igitego ya nibyo mita ya mbere ya kurangira ku mupira ngiki igitego ikosa ry'umuntu bita Shomari Kibwana wakutanze umupira kwa Zawadi Mauya Mauya umupira narwa kufunga beta upapura hanyuma umwataka wa Pele Mbaoma acenga ba defenseur ateye muzamu aragarura uyu musore w'umunyakamero n'umushya yitwa Sanda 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 Sule igitego bagaruye mu cyagitego cya Pele cyambere iri akusegeteko cy'ambere cya APR. Yego. Ubwo kimwe kuri kimwe ariko wabwo ko Pele kiguyeho. Impamvu bivuga nuko itakinaga nyine muri bita ya mbere. Eh hano yari taradomina. Yari taradomina ubu nikiri hasi. Ba profesi kosa rya Zawadi Mauya ku mupira ara kwamba kambye hasi. Bahita bakosora. Ngira ngo muyirebe action buryo yagenze Zawadi Mauya yaje gusaba baro ariko kuba ari imyaka yiwe burya rebo buryo bahise amwambura baro byihuse cyane. Uyu ni umusore buni wita Sanda kuri action nziza yarakoze cyane. Niwe umwasi. Niwe umupapuye. Hanyuma ahita buhamba umwamba buni n'ubwambi yaratigitego nkashiri ariko yari umuzamu. Ibyo bipfa kubaho. Hanyuma ariko byaje kurangira nyine ikipe ya Pelefu sinzi igitego kubera ko Sanda yari ari maso hanyuma itarangiriza buno buryo. Ubwo morale buryo bizamutse mwakiraga nabi yego ikipe yabanje igitego mu gitsinze bitunguranye mutagiteguye hanyuma bita kabiri nicyo byose bigaragaza nyine ikipe ya Yanga subiye hasi noneho. Pelefu ifatiraho. Cyane mita ya mbere ijya kurangira cyangwa se mita ya mbere irangira aba basore basubiye mu rwambariro icyo umuntu yavuga abasore ba ekipe ya Yanga bajyanye mu rwambariro ndetse n'abasore ba ekipe ya APR mbere yuko tuza kuri deuxième mita ya mbere ekipe bita Pele Football Club
baje muri match bubashye ikipe yita Yanga ku rwego rukomeye cyane. One, bubashye Yanga kubera profile, cyo ni cyambere ugiye kuba compara ntibihuye. Icya kabiri, bubaha Yanga kubera ko yari ifite abakunzi cyangwa se abafana muri stade bari buzuye, hari harimo atmosphere, ariko iyo atmosphere iri ku ruhande rwa ekipe ya Yanga, kuko buriya muri Zanzibar bakubwira ku bwinshi bw'abafana babayo ntabwo ari abasimba n'aba Yanga. Cyo ni cya kabiri. Icya gatatu, bari bubashye bamwe mu bakinnyi babarizwa muri ekipe bita ba Yanga, bamwe muri aba bakinnyi ba pere bafana bareba ku mikra, kuko abakinnyi kenshi usanga bareba match zo muri Tanzania. Jesus Moroko Dokapeli baramuzi, Lomarisa baramuzi, usibye kuba bahurira mu kibuga n'abakinnyi baha iyo respect, baza bafite icyo kintu cyo gutinya ikipe bita Yanga, bagakina bacunge ku cyo bita counter attack. Niba munabibona n'uburyo iki gitego cyagiyemo, nicyo bita pressing bakoze, bahita bapapura balo vava bakora combinaison, barawutera bamo kugarura umusore wa Pere shyiramo igitego. Bakizemo igitego, icyabaye niki? Umutozo wa Pere Thierry Froger, wabyemera utabyemera mw'abantu mwe, narabivuze ndavuga ni burya n'umuzungu uzikotsa runonko ashobora kuba arusha umuntu w'umunyabwenge w'umunyafurika, kuko aba barundi abazungu ni abantu bagira ubwenge bwo gutekereza karemano. Nemera ko nta muntu umwe Imana itahaye ubwenge, ariko hirya y'ubwenge haba ubumenyi, ariko ubwenge wahawe ese ukoresha gute donc ubukoresha gute, ni gute wabubyaza umusaruro? Bavuga ko gutekereza ari ubuntu, gutekereza ari umuntu, bakanavuga ko burya kwiga buri wese yakwiga, kwiga si ukujya mu ishuri ngo ufate ikaramu, ushobora kwigira muri experience y'ubuzima n'ahandi wagiye uba. Cyo nshaka kugushaho ni iki? Mwabyemera mutabyemera, aba batoza babyigiye babazungu baba bafite ubundi bwenge buhanitse burenze ubw'aba batoza bamwe na bamwe bacu bamwe na rero urabivugira ko cyo nshaka kuvuga ni iki? Nyuma yo kureba mita ya mbere akareba uko match irangiye, muri we yaricaraga na mugenzi we bagasoma uburyo Yanga irimera kina, bagasoma uburyo adversaire irimera kina. Yanga yakinnye ikimita ya mbere, Yanga yakinnye icyo bita tugumane baro ariko tukinire mu kibuga cya adversaire, ntitwemere ko Apele iza gukinira mu kibuga cyacu, kubera ko tubizi neza ko mu kibuga cyacu tutari foru turi babi, tugerageze dushaka uburyo tuyisukuma dukinira mu kibuga cyayo, donc tushaka uburyo tuyikorera pressing duhereye inyuma, ntituze kuyemerera kwiza kuzamuka, kuko niza kuzamuka iraza kubona ubusa bwacu. Ubusa bwacu ni ubuhe? Ni ubusa butarimo Baka, ni ubusa butarimo Nondo Mwamnyeto, ni ubusa butarimo uyu musore yawo, ni ubusa donc ni defense itarimo uyu Dickson Job, ni defense itarimo donc urukuta bita Haridi Yawucho. Niba ramuka bagezeyo biraduteza ikibazo, tuze gucaka uburyo tuza gukinira mu kibuga cyabo. Ni nayo mpamvu match irangiye abantu bumvishe interview abantu batagiye, uwo bita Zawadi Mauya kapiteni wa ekipe ya Yanga bamugaragana n'umunyamakuru, yaramubajije aramubaza ngo mita kabiri musubiye muri vestiaire niki umutoza yamubwiye? Yababwiye aravuga ngo umutoza yaratubwiye ngo uko mwakinaga mbere dukina mu kibuga cya adversaire aribwo buryo dukomeza gukina, aribwo buryo dukomeza gukinamo. Mu yandi magambo, bo bari babizi neza ko hari ahantu batari foro, ariko baravuga ngo kubera imbaraga z'umuntu bita Jesus Moroko Dokapeli, kubera imbaraga za Clement Muzizi, kubera imbaraga za Lomarisi ushobora kudufasha akajya muri secteur, muri secteur offensive, ndetse na Shomari Kibwana ukina kuri kabiri, reka dushaka uburyo dukina mu kibuga cya Pele, tubime kubona ko inyuma yacu hambaye ubusa. Apele rero njye navuga ngo Thierry Froger yabaye umuhanga, yabaye umunyabwenge. Mita ya kabiri, Kanyizo mbere ko tuza kubigarukaho, Pichu n'abandi bagiye babigarukaho. Mita ya kabiri APR, umutoza arababwiye ngo mwabonye iriya kipe ukuntu ihagaze, irimo iraza gukinira hano iwacu, ariko iwayo irimo irasiga aba defanseri batarenze babiri cyangwa batatu, ku buryo barimo baratanga ama espace. Aya ama espace twabyaza gute umusaruro? Baro dufite biroroshye ko twakina tushimwe ebyiri kugira ngo tubashuke tubakurure, baro ya gatatu tugahita tuyiranza tugacungira ku cyo bita ama counter attack cyangwa tukakoprofitaria ma espace yabo bagiye basiga. So turaza kubigaruka Kanyizo nakomeze aduha detaye za mita ya kabiri, hanyuma tuze tubere ku buryo APR bibyaje umusaruro, umuntu buri wese araza kugira icyo avuga kuri match n'icyo yabonye mu ntacyo bitwaye. No kuri YouTube channel no kuri TV ten abantu barimo barayibona. Yego Kanyizo, mita ya kabiri ibyo uvuze ni n'ibyo byabaye. Ikipe ya PFC ibyo Yanga yakinaga mu cyambere nibyo PFC yakoze muri mita ya kabiri. Pressing nuko ngo mita ya kabiri yatangiye, PFC nayo rampressing muri zikora ziri direct, ariko imikino isihinduka,
ikipe ya PFC ibinyuje ku basore bayo cyane cyane baba mediateur kuko nge ndimo ndabona umuntu bita Ramazan utandukanye n'uwari uhari mu minsi yashize yego kandi n'umusore nyine wahinduriye umwanya abantu mu byumve neza nako akicina kumanya n'ubwo ngo wamutoza buriya mu bantu ngiyewe sinzi niba abantu bajya bumva harukuntu abantu bumvirana kuri izi mikoro sindavuga ko Serif Roje ari umuswa kuva yaza ahubwo ngenda mu defender cyane nge mvuga ko ikibazo ara bakinyi ba yaguriwe zimpamvu ntabyemera se kugira ngo ubone ko uyu mutoza ari umuhanga ninjoro rwa nandi kumwe na Regis Gacinyi yambwiye atari kuziko napingaga umuntu bita Ramazani ariko ubu ngubu aribwo ntangiye kumwemera ndamwemera ubu watangiye kubona ko utari umunyamupira umunyamupira ari Serif Roje Froje niwe muntu ufata Ramazani akamukisha gatandatu kandi ntagira umuntu ubyemera ariko akatanga umusaruro wabonye umuryo Ramazani arimo arakina itima numwe mu bakinyi ngenderwa ba APR nuvuga ngo Froje sinigeze mpinga ndacyamuryamyeho ahubwo icyo nemera ni iki nugushaka ko Froje atanga umusaruro uri extra mujya atigeze agira uruhare rwo kugura umukinnyi numu komeza akanyizo yego ya ikipe ya PFC yamitaka bitangira iridinze ubona vuga muri position de ball ndetse no gukreya uburyo bwo kubona igitego hanyuma biza no kuyihira irakibona yego akaba ari igitego cyatsinzwe n'uyu musore n'ubundi Arabagi tego cyakabiri. Cyakabiri ni penalty. Ni penalty? Yego. Ejo aha kuri ya kuri cyo bwa buryo navuze bakinaga. APR yaragarutse itima. Bagakora hari uburyo APR ikina bagatinda na baro bakabatera baro 10-15 bakazikina muri defa muri rinyabo y'inyuma. Noneho usibye no kuba bayikina muri rinyabo y'inyuma. Bakabana fata iyi baro umuzamu wa buriya numwe mu bazamu bazi gukinisha amaguru ariko akabazi afite indi karite yihari ikomeye cyane afite karite yo gufata barakayishisha mu kibuga hagati yerimi n'abantu babiri cyangwa batatu gahitigwa ku muntu uri muri mediane ku buryo ishobora kugera ku muntu uri muri centre kandi nyuzemo hagati Sierra arababwira ngo uburyo tubwirinde kubera ko ikipe bita Yanga yakoze akantu kameze nk'agaserikire igakorera mu kibuga cyacu ku buryo baro yose twakinamo hagati byoroshye ko bahita bayitwambura uburyo turi bukoremo n'ubuwe dushaka uburyo turansa baro igitego cya Pere Pere yatsinze byagenze gute umuzamu yakinnye n'umuntu bita Benjamin Benjamin bacunga umuntu bita Kim uburyo azamutse ubwo ndavuga nzotanga kuko yitwa Kim yaba mwita Kim niryo yitawe niryo abone ryo mutazira Kim Kim burya Akimi akora apere ya baro apere ya baro kubera ko uyu musore bita Kibabage ukina ku Rwanda rw'umusore rwa ekipe ya Yanga yari yazamusa abasore bari barimo gukina bashaka kwanga ko apere barunguruka Akimi akora apere ahita agenda ahita ahura n'umuzamu bahita akora penalty nziza paf penalty yariyo uwo bita Victor Mbaume ntacyo muvugana muri Serifasi yatima somwata kuremereye ndacyana bihagaze umwataka mwiza muri champion u Rwanda ni n'umwataka mwiza muri Serifasi de Reparation style ya Berbatov style ya Bayinzage ariko bakinye utumu compare nabo naba Ruve de Vanetos Nesteroy twibuke ngo naba defa nabataka iteka beza muri iriya petit Serifasi ariko sabataka bigeze baremera nka Ronaldo Rwimazariyo Gifaru Mbaume n'umwataka mwiza ariko ntabwo ari mwiza cyane nabisubiramo Mbaume n'umwataka mwiza ariko si mwiza cyane Mbaume n'umwataka mwiza muri Serifasi muri petit Serifasi ariko harabataka beza muri mu kibuga cyose Mbaume ni kariya gakadre ahita abonezamo igitego ngiki cy'amperenti murakibona icyaje kuba niki ikipe bita Yanga bamaze kubona neza kwa Pere yamaze kubarunguruka inabarusha bakora batangiye kwiretera batangira gusubira inyuma gatoya tangira kugenda biretera basubira inyuma gatoya none uko kundi bagenda basubira inyuma hari imbaraga zaze zatangiye kunyana zisya zabaza wa Dimauya nta mbaraga bari bagifite kuko nabakinyi bakuru cyane babashesha kangura byaje kuba ngombwa ko EPR none yivuga ngo umuntu twamubonye twari twatinye baringa hari akantu bajya bashyira mu murima abakecuru n'abasaza hitimani wabo barahinze no mu rugo barahinze kugira ngo wiyame cyangwa yirukane ibyiyone washyiragamo akantu bita ngo kadahumeka kameze nk'umuntu burya APR yari yatinye kadahumeka nta kintu cyari kirimo ahantu twareme match n'abakinnyi niho bavugaga bati Yanga iyanga APR usibye no kubayitsinda ibitego bitatu ubundi yakatsinze ibitego nka bitanu cyangwa bitandatu kuko APR yarasi ibitego bitabaho hitimana yabonye okazio zirinete uribuka bari uyu mutipe watsinze igitego cyambere yasigaranye n'umuzamu arabafinda kugira ngo bakore kombinezo akapfa gutse ashot umuzamu cyane nakubwiye ngo byagezano babona ku ikipe bahuraga nayo ni wagati baringa niko kugenda bakora kombinezo zitandukanye yitimana
bageze aho babona uburyo bwinshi baraburata babanuza baraburata uyu muhungu wakayi wanuza wa gatera Taiba asijya ari uyu mutipe yamuhinduriye umunya Cameroon Sanda Taiba rais kwa Taitima apera agomba gutsinda bitako ari gukozaho gusa ari gukozaho gusa kuko apera yatinze kadahume yatinye kadahumeka burya ibigori nta kintu cyari kimo kibirinze burya ni kadahumeka ari iberimo yanga icyaje kuba niki nzotangaje kurengura umupira bisanzwe wa ani ahurangira Taiba Taiba baduye igitego cya gatatu Taiba afata umupira utera autera taro Shiboba arakurura neza umukinyi w'umuhanga yabeshye mu defenseur ko agiye gutereza indyo ahita gushira ibumoso ahita boneza mu gitego cya gatatu itimana mu yandi magambo yanga yabaye nziza muri mita yaka ya mbere bitewe no kwa Pele yayubashye ariko ubundi Pele yari yahuye n'abarika mita kabiri ya Pele yabaye nziza ku rwego rukomeye yarushije ikipe bita yanga ijana ku ijana mita kabiri reka tugaruke mu kanya ku isaha ya saa sita turaboneraho n'umwanya wo guhamagara Clever atubwire ibirenze kuri ibyo Radio 10.